ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Niba ngo ushaka kwiga gukura gushyika gutungana yiga ibyanditswe byera, ushaka kugira abo wigisha ngo babe batyo ubigisha ibyanditswe byera. Rero kuko kongera kuri Bibiliya ni akaga, kuyigabanyaho ni akandi. Ntagihe tuzigera twigishwa ngo twizezwe twumviswe n'ibyakinywe byera, yenda se muri sene na teatere, ntituzumvishwa n'ibyashushanijwe byera, ntabwo tuzumvishwa n'ibyabajwe byera. Ahubwo ushaka gukuza abantu, Bibiliya ikivuze n'icyo tuyoboka ni ibyanditswe byera. Rero izo mpigi zaba impagani zaba ingirisitu zose zirasa, kuko ntabwo twazisanga mu byanditswe byera. Ntabwo nabura kuvuga ko Satani abonye tutasenga ibigirwamana by'inka n'inyana n'ibiti n'amabuye yarabirinduye, azana ibigirwamana yenda si cyaye. Ubwo Yesu ari we Kirisitu akaba yarabambwe arakibamba ku musaraba, ariko nicyo wenda yabyawe n'umwari mwiza utaragiraga icyaha wari wifashe neza uhiriwe ubwo ni nyina Mariya akakizana, ariko nicyo wenda mu ijuru Habimana n'abamarayika bakabizana, ariko nibyo. Rero aho muhumbe nimusoma muri Bibiliya zanyu yenda mubyitondeye nko mu gutegeka kwa kabiri, kera Imana yari yarabwiye abayo irababwira mu gice cya kane umurongo wa 15 ngo mwe kwiyonona kugeza 16 ngo kuko umunsi navuganaga namwe kuri Horebu ntabwo mwigeze mugira ishusho mubona. Rero ngo mwe kwiyonona ngo mwiremere ibishushanyo ngo byabe ibyo ngo cyabe igishushanyo cy'ikigabo ngo cyangwa icy'ikigore. Naye itegeko ryo riravuze ngo ntukareme ishusho yose ngo nubwo yaba iri yo mu isi cyangwa iyo hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi hepfo y'ubutaka. Mbese ubwo muri Yesaya 40 umurongo wa 18 niho Imana aho yavuze ngo mbe ngo mwashushanya nande ngo twasa, nta kintu mbese Imana yajya gusa nacyo. Ariko ibyo ntibibuza abantu mu myizerere yabo bashaka gufata ibyabaga mu gipagani bakabona ko Satani uyoboye amadini, akabona ko navuga ngo ni ibiti n'inka n'amabuye tutarabyemera. Bakavuga ati nimvuga ko ari ibya Yesu na nyina aba bantu ntibarabura kubyemera. Maze Yesaya abivuga neza mu gice cya 46 agira ati umurongo wa 5 46 umurongo wa 5 mwamanya nande twahana kandi mwashushanya nande twasa, basukanuriza aho umufuka bagera ifeza mu minzani bakagurira umucuzi akabacuyemo ikigirwamana bagahera ko bakakikubita imbere bakakiramya maze bakagiheka ku bitugu bakakijyana bakagishinga mu kibanza cyacyo kigahagarara. Aho bagishinze ntikizahishingura nubwo umuntu agitakira ntikibasha kumusubiza cyangwa ngo kimukize ibyabagize. Ubwo urumva ko bamwe banakataje mu iyo myizerere ntibabura no kubiheka ku bitugu. Zaburi y'ijana na 15 uhereye 3 kugeza 8 ko baravuze ngo ibishushanyo ibyo bishushanyo ngo bigira akanwa ntibivuga, bigira amaso ntibirora, bifite amazuru ntibinukirwa, bifite intoki ntibikorakora, bifite ibirenge ntibigenda ngo ntibivugishe n'imihogo yabyo. Bavuga ijambo rikomeye ngo ababirema ngo bazahwana nabyo ngo nubyiringira wese. Ubwo rero Imana ntabwo yigeze mu migambi yayo, nubwo wabisirimura ukabyita iby'idini ukavuga se yenda ko ari imfashanyigisho materiel didactique. Habakuki kabiri cumi n'umunani ko haranditse hati niba ushaka kwigisha abantu neza twabibonye ko ari ibyanditswe byera si ibyakinywe byera si ibyashushanijwe byera. Kabiri cumi n'umunani hari aya magambo akurikira haranditswe ngo igishushanyo kibajwe kimaze iki byatera umubaji wacyo kurushya kibaza, igishushanyo kiyagijwe n'umwigisha ibinyoma bimaze iki byatuma kibumbye akiringira akarema ibigirwamana bitavuga, azagushishya n'ubwira igiti ati kanguka akabwira n'ibere ritavuga ati haguruka akabwira n'ibere ritavuga ati haguruka. Mbese ibyo byakwigisha ubwo turi ku ijambo rivuze ngo yenda materiel didactique cyangwa se imfashanyigisho. Niba twamaze kubona Bibiliya ko ariyo yigisha, rero ntabwo ibyo ibishushanyo bibajwe bivumbwe ntabwo byigisha, ahubwo ibyigisha ni ijambo ry'Imana. Rero kuri iyo ngingo reka yenda mvuge ndi Satani yaramenyereye abaraguza, ariko ubu yarabihinduye ntawajya kuraguza mu gipagani mu madina yayuzuye isi kuko ari we winjiye yayoboye ubu hariho ubupfumu bwiza bushya bugezweho aho utajya kumva igindi mpinga ahubwo wajya kuraguza kuri mu cyumba, ariko nawe akaba ari uwe. Yenda ibyo ntibibatangaze ngo binabatungure
nimukurikirana muri Bibiliya ntabwo ari ubwa mbere Satani yigeze akora ibitangaza nk'ibyo. Muzasanga nko mu kuva igice cya karindwi uhere ku murongo wa cumi, ubwo Mose yahinduraga inzoka inkoni inzoka, n'abapfumu n'abarozi barabikoze kandi ntabwo ari umwuka w'Imana wari bayoboye. Igihe Sawuli yari yaratandukanye n'Imana, ubwo yari abonye urugamba rumunaniye akeneye Imana nk'ubufasha, yagiye ku mupfumu wa Endori. Aho ni muri Samweli ya mbere igice cya 28 uhere ku murongo wa gatatu, arabwira ngo napfume apfume ku bupfumu bwe, arabikora ngo amuzamurire ikintu. Kandi abasomye Bibiliya ngo icyo cyazamutse cyasaga na Samweli, kinavuga nk'ibyo Samweli yavuga, ndetse kugeza ubwo cyavuze ngo nzamurire iki, ngo uko Uwiteka yakuretse mushakaho iki, ngo ashohoje ibyo yari yaravugiye mu kanwa kanjye. Kandi ko kuroye Samweli akiriho yari yarabwiye Sawuli ko Imana ivuze ngo izamuca ku ngoma. Ariko ubwo umupfumu akoze ubuhanga bwe avana kuri se Satani, arabikoze azamuye igisa na Samweli. Ntabwo ari ibyo gusa by'ibitangaza byakozwe n'abatari mu mwuka w'Imana. Nimusoma mu byakozwe n'19 muhere ku murongo wa 11, Pawulo nk'intumwa y'Imana yuzuye umwuka w'Imana, ubwo yagendaga akora ibitangaza, hari n'inzererezi zimwe zo mu Bayuda z'amayibobo nazo zamwiganye, muzikavuga ngo turagutegetse dayimoni uyu murwayi muvemo mu izina rya Yesu, wa wundi Pawulo avuga. Ibyo zirabirisha, ibyo zirabikoresha. Ikigaragaza ko zitari zifite umwuka w'Imana ni uko nyuma dayimoni yazicakiye akazirwanya zigahunga. Rero ibyo nibikubera igitangaza mu byo Satani yazanye, ntitwajya kuraguza ngo tujye ku bapfumu, ahubwo hari abapfumu bashya bakorera mu byumba ariko bapfumapfumu bitwaje Bibiliya. Ariko ikindagira ngo mugitindeho, ntabwo ibirabagirana byose ari zahabu. Mu rwambere rwa Yohana 4 umurongo wa mbere haranditswe ngo bakundwa ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yaba yaravuye ku Mana, kuko abahanuzi benshi b'ibinyoma badutse bakaza mu isi. Rero burya niba bavuze ngo ntimwizere imyuka yose, iki mucyumve muri aya madini ariho menshi hariho umwuka w'Imana, ni koko urakora nta nubwo wigeze uhinduka, ariko hariho n'imyuka itari yo kwizerwa. None se nkatwe abantu b'Imana twishakira idini y'ukuri, akaba amadini amaze kungana n'uburo, twabwirwa n'ikiriri gukorana n'umwuka w'Imana. Yenda ndabaha ibyo kwitondera muri Bibiliya ni Yohana 14 murongo 15, nanone ugejeje 14 ngo bavuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data abaha umufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. N'iryo jambo ryonyine ngo niwe mwuka w'ukuri, ibyo bigusubize hariya bavuze ngo wikwizera imyuka yose, kumbe imyuka yose si iy'ukuri, ariko hariho n'umwuka w'ukuri. Rero uwo mwuka w'ukuri kugira ngo umuhabwe hariho condition, ni uko ukunda Yesu warangiza ukitondera amategeko ye, nawe agasaba se akakohereza umwuka w'ukuri, ariko ntakohereze ku myuka. Rero uwo mwisi ari kubungamo imyuka mibi y'abadayimoni iri gukorera mu batumvira, kandi abadayimoni bakigisha ntabwo bagitera, ntibakibandwa, ntibakigira ute, barahinduye. Noneho bantu b'Imana, uwo mubonye wese yica amategeko y'Imana yihandagaje, muzamenye ngo nubwo yaba akora ibitangaza. Matayo 7:22, Matayo igice cya 7 uhere ku murongo 21 hari aya magambo akurikira, aravuze ngo Matayo 7:21, ntabwo ibitangaza ari byo kugukanga ngo bikurohe mu madini. Haranditswe hati, umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si we uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni? Igice cya 7:21, umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si we uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, twakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe. Uyu ni Yesu, aba bamusanze ibyo biri byo byose ntabwo mubabeshywa Yesu ajya bamo, nta wamubeshya, ahubwo ibiva mubwiye barabikoze, birukanye abadayimoni, bakoze ibitangaza, bakijije abarwayi, yenda bazuye n'abapfuye, barahanuye biraba, bavuze n'indimi ariko zitaba no mu isi, nuko ibi barabikoze. Ariko baramusanze, aravuze ngo nimumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe.
none nawe muntu usoma bibiliya niba umaze kubona amasomo birateye ubwoba irya mbere satani ajya yigira nk'amareka w'umucyo n'abakozi bakabapanga bagakora nk'abagiye gukorera imana irya kabiri yesu yirukanye abirukanye abadayimoni abakije abarwayi bagakora ibitangaza arabirukanye mu maso ye aha hari hakwiye kugutera ubwoba mubanze umenye ngo ngewe ibyo nkora aho nsenga ibyo nizera umwuka nizera ni ubuhe ko bigaragaye ko imyuka ari ibiri hari umwuka ukora imana ikemera hari n'undi mwuka ukora imana ntiyemere uwukora imana ntiyemere ni abantu bose bafite umwuka wavuye ahandi batanyuze mu nzira imana yashyize kuko hariho kondisiyo imana yashyizeho kunda yesu witondere amategeko ye uhabwa umwuka ariko abantu ku mugaragaro bariba bakajya amature y'imfubyi n'abapfakazi abo ni abajura nk'abandi ariko yatitira umwuka akinjira uwo ni uwa satani ku mugaragaro abantu ntibakundana kwikungahaza imitsi y'abizera ukagura imodoka ukagura inzu ukagira utu ukabakiriraho ntube nka yesu waje ari gukorera abandi ariko watitira umwuka akinjira uriba abantu bari ku isabato ku manywa riva ngo ni rimwe mu mategeko icumi akaba biza bibona ariko yatitira umwuka akaza uwo mwuka uza kuwica amategeko bibiliya yavuze ngo n'undi ntabwo ari wa wundi imana yasezeranye ni nayo mpamvu abakoreshejwe ibitangaza n'uwo yesu ntabwo atinye kubirukana arababwiye ngo nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi bimwe noneweho wizera ubuhe imisengere yawe idini urimo wayobotse ibihe mbere ntabwo byaba ari ibyo ngibyo ngaho yenda icyo nashatse ni ukugira ngo mwumve ibyazanye aya madini ni uko mu by'ukuri mu madini nk'uko nakomeje kubabwira habaye ibyo bita ubukuru nimvuga ubukuru mu isi ho birakwiye nk'uko ya moko ya kera yajyaga arwana mu isi abantu bajya bapfa ubukuru ariko muzasome yesu ubwo yari ashinze itorero rye kandi ndahamya ntashidikanya ko naza kujyana abantu mu ijuru itorero yasize azajyana irisa n'iryo yasize mbese nsubiremo mu Efeso 2:20 haravuze ngo kuko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi na Kristo Yesu ubu yerekomeza imfuruka ibyo ni ukuvuga ngo itorero yesu yasize mu isi naza azajyana irisa n'iryo ngiryo none icyo mbivugiye we ari mu isi muzasome muri bibiliya zanyu nko muri Mariko 10:17 umuntu araza aramubwira ati mwigisha mwiza nkore nte kugira ngo nzaragwe ubugingo buhoraho mbese yemwe yesu ntiyari mwiza yari mwiza cyane ariko iyo ubwo yaravuze ati unyitira iki mwiza nta mwiza keretse umwe niwe mana noneho muri Matayo 23 bereka 5:9 abamukorera arababwira ngo ntimukiyite bakuru ntimukarwanire iby'ubukuru ngo mukunde kwitwa barabi n'umwigishwa ndetse ageze ku 9 baravuga ngo ntimuzitwe data ariko ubu ntibibuza kwita umuntu uko yiyita ngo ndi se w'abantu ni data ndi papa w'abantu mu isi mu by'iyobokamana se w'umuntu Abaheburayo 12 bereka 9 se w'umuntu ku mubiri niko handitse ngo icyo ukora ngo dufite ba data batubyaye ku mubiri hirya ya so wakubyaye akakurera ku mubiri nta wundi wishyira hejuru y'isi ngo yitwe data w'abantu data wera data papa cyangwa se data uko indimi z'abantu ziri ibyo ntibyemewe abandi bati yenda katubihindure mu zindi ndimi reverendi cyangwa se revera ibyo nk'abasoma bibiliya y'icyongereza muzasome zaburi y'101:9 iriya ya kera handitse mu izina ry'imana ni revera ubwo naryo ni iry'imana wiyise ariko yesu we uyu dukurikiye ntabwo yigeze aharanira ibyo by'ubukuru kandi yari mukuru ahubwo aravuga muri Matayo 26:26 aravuga ngo ushaka kuba mukuru agera aba umugaragu w'abandi ushaka kuba uw'imbere ajya aba imbata y'abandi aravuga ngo nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi rero icyari cyaramuzanye cyari icyo ariko mu madini ariho abantu bararwanira ubukuru abashoboye barabipfa yenda niba mutanabikurikirana ntabwo igituma amadini agwira ntabwo agwizwa n'uko abantu basonze kwamamaza ijambo ry'imana ahubwo ikiyagwiza nk'uko mu isi na za politike ziriho n'amashyaka n'ibiki barwanira imyanya kandi umuntu agashaka myinshi mu idini ho birabiruta ariyo mpamvu yesu yavuze ati ubwami bw'imana mu Bakorinto 4:20 ubwami bw'imana si ubw'amagambo ahubwo ni ubw'imbaraga ngibyo ibyateye amadini kuba menshi yenda sinabura kuvuga ikindi kimwe mu isi satani yari asanzwe afite uko ayoboye abapagani kamvuge ku ngingo imwe yenda
itabura kubabaza abanyamubiri ubu mu bupagani twabayemo buri wese aba afite ibyo yarakunze hari wakundaga umupira se hari wakundaga se kubyina ikinimba hari wakundaga se ndi kinyemera n'intore ubusirimutsende yakundaga sirowe na zuke mbese uko abantu bari iyo mu bupagani bafite ibyo bari bagiye bakunda satanu yiwazanye amadini navuga ati ibi ubwo bitajyanye n'imana ntabwo abantu bazakomeza kubiyoboka arabirindura izo mbyino izo njyana nizo zibyinirwa mu madini bakuyeho gusa amagambo mbese ibyari satani byari mama wararaye ubu bashyizemo yesu mwiza ariko imbyino nizo intore zo mu isi mu idini zibamo utuntu dutandukanye ibyo byose bagenda byinjiza mu misengere ibyo binatumye kuko habaho inkunda rubyino zikunda nk'ibyo bishyushye ubwinshi bw'amadini n'abayayoboka ngaho yenda musome muri Ezekiyeli igice cya cyenda iri somo rijya rintera ubwoba kuko ndatinya ko abantu benshi b'abayoboke ba bibiliya batarizi haranditswe ngo ni ukuwiteka aramubwira ati ubwo yabwiraga marayika genda unyiremo murwa hagati muri Yerusalemu maze ushyire ikimenyetso mu gahanga k'abantu banihira ibizira bihakorerwa byose bikabatakisha uyu murongo unyuranye cyane n'icyo satani yinjije niba abashyirwaho ikimenyetso ari abanihira ibizira bihakorerwa byarangiza bikabatakisha buriya sinzi niba mwashobora kubihuza yenda mu madini amwe niho bavuga bati tugiye kubyinira imana no kuyihimbaza ubwo ikinimba kigahaya abandi igisirimba kikajyaho abandi igiki uko amoko yaba ari kuko niba mwabikurikiranye buriya uko satani yakuye umuntu mwiza akazana amoko ubwo niko yakuye itorero ry'imana mu isi yazanye amadini aho muhumve noneho rero kuri iyi ngingo n'imana nayo tugeze mu gihe giheruka aho ibyaha byuzuye isi aho umugabo arasambana n'umugabo aho umugore ari gusambana n'umugore abo bita lesbienne ubu tugeze aho umwana ari kwica se ngo atunge ibye ubu tugeze aho umuntu ari kuribwa n'uwakamugwanyeho ubu tugeze aho uwo kwanga byoroshye n'inyoko na nyoko wanyu ni umukazana na nyirabukwe uwo gukundwa niwe wangwa uwo kwangwa niwe ukunzwe nubwo mu bimana ntaho kwangwa yenda nibura ugasanga abegeranye bagakundanye bakihanganirana nibo banganye none habimana bo bibiliya ikavuga ngo niba bashaka gushyirwaho ikimenyetso nibongere barebe ako gahinda kari mu bantu nibamara kukarabukwa neza ntabwo bazabyina ntabwo wareba abakene n'impfubyi n'abapfakazi bari mu isi ngo ubone uko ukubita ingoma ucinye n'umugeri igituma ucinya ni ubwonko budakora ntabwo uba wabirabutswe ahubwo abashyirwaho ikimenyetso Ezekiyeli waravuze ngo nabanira ibizira bikorerwa mu isi byose byarangiza bikabatakisha muri Yesaya 22 Yesaya 22 mu murongo wa 12 umuhanuzi Yesaya nawe yari yarabivuze kare aravuga ati bantu b'Imana uwo munsi Uwiteka Nyiringabo yahamagariye abantu kurira no kuboroga no kogosha inkomborera no kwambara ibigunira aho kugenza batyo habaho kunezerwa no kwishima no kubaga inka n'intama no kurya inyama no kunywa vino bati reka twirire twinywere kuko ejo tuzapfa ariko icy'Imana yari ihamagariye abayo ngo kwarukurira no kuboroga ngo barangize bakiyogosha inkomborera yenda ku badasoma bibiliya inkomborera ni ikimenyetso bakoraga biyogosha bapfushije ubu mu isi turi gupfusha hariho uburere bubi hari inkumi zitazagaruka zambara nabi hariho urupfu hari abishwe n'ubusambanyi sida imereye nabi hariho ibyaturiza ni nayo mpamvu satani we yaravuze ati aba bantu nibicara bagatuza bagakurikirana icyaha kiri kubera mu isi bizabatera kwita ku itegeko ry'imana kuko yenda mwumva isano bifitanye ni uko iyo bavuze ngo icyaha peshe muri bibiliya y'igifaransa mu rwanda rwa Yohana 3:4 ho baravuze ngo peshe est la transgression de la loi icyaha ni ukwica itegeko noneho umuntu aramutse arijijwe n'ibyaha bikamubabaza bikamuhangayikisha ntabwo yahagararaho yanatuza akurikije amategeko kuko yarwanya ibyaha kandi inzira imwe irwanya ibyaha ni uko umuntu yitondera amategeko y'imana ubwo akaba avuye ku rutonde rwitwa abanyabyaha rero ibyo abibonye aravuga ati reka bisi bitwa ko basenga mbaryamishe mu mutekano